Murakoze Bwana Aloyizi Simpunga, nizere ko munyumva neza kandi n'abumva radio urumuri nabo bakaba banyumva neza. Ubwo rero ndagira ngo ntangire nifuriza isabukuru nziza radio yacu, ariko cyane cyane nanifuriza abumva radio urumuri rwose nabo kwishimana natwe, kugira ngo nyine twizihize isabukuru y'umwaka umwe tumaze dukora. Ndavuga ijambo ritari rirerire rwose, kuko umunsi nk'uyu nguyu mu by'ukuri ntabwo ari amagambo, ahubwo ni uwo kwishima. Ariko uko biri kose, ndagira ngo ngire ikintu mvuga kugira ngo nsobanurire nabo uzabumva radio urumuri, iradiyo yacu, iradiyo yabo, iradiyo yanyu. Ni radiyo itandukanye he n'izindi? Ni radiyo iteye ite, ikora ite, ivuga ite, iteye ite, yaje ite, imeze ite? Ni ibibazo byinshi cyane abantu mu kwibaza. Ndagerageza rero mbisubize rwose mu magambo avunaguye. Iradiyo urumuri ni radiyo yifujwe na SSLCR, ariyo nyine inama mpuzabikorwa ya Sosiyete Sivile Nyarwanda. Yarerebye isanga kugira ngo ishobore guharanira nyine kurengera inyungu za buri munyarwanda, kurengera inyungu cyane cyane z'abantu badakora politiki, kuvuga abaturage, kuvuga rubanda nyine rwagezeho abantu bose nyine bayoborwa, kugira ngo bamenye ingufu, bamenye inyungu zabo zirengerwe. Twaje gusanga umwe mu mutwe twakoresha ari ukuzibasobanurira, twamara kuzibasobanurira kandi tukanababwira uburyo bashobora kuziharanira. Kugira ngo tubigereho, SSLCR nyine yavuze ati imwe mu murongo wanyuramo ni uko dushyiraho radiyo, kubera ko tuzi ko Abanyarwanda ari sosiyete imwe bita sosiyete a tradition orale, ni ukuvuga sosiyete yumva cyane kurusha uko isoma, ukumva cyane kurusha uko ireba. Ni ukuvuga rero ko twebwe twahisemo gukoresha nyine uwo murongo, uwo muyoboro wo kumva, wo kuganirizwa, kugira ngo tubagezeho ubutumwa bwacu. Radiyo Urumuri rero ifite umurongo igenderaho. Umurongo igenderaho ni uwo kuvuga ukuri, kudaseserezanya kandi kutabogamye. Twebwe dusanga twavuga tuti intego yacu ni ukutwaza tuti aho kuryamira ukuri tuzemera turyamire ubugi bw'intorezo rwose. Ni twamaze kwitanga nyine kugira ngo duharanire ko ukuri kubera mu Rwanda kwagaragara, kwajya hagaragara. Intego kugira ngo rero nyine dushobore kubigeraho, dufite nyine ubwo nyine twisuganyije, iyo bita nyine organisation, nyine twisuganyije kugira ngo nyine dushobore gukora ibikorwa radio yacu yari yemeje. Kuko ifite intego ebyiri gusa, intego yitwa informer et eduquer, ni ukuvuga ko tugeza ku Banyarwanda amakuru abareba, amakuru abashishikaje, amakuru afitiye akamaro, ariko tukamara kubagezaho amakuru, ariko tukanabarera, tukabasobanurira, kuko n'amakuru yandi abageraho, yandi atandukanye anyuraho mu bitangazamakuru bindi bitandukanye, nayo tubafasha kugira ngo tubumvishe neza kandi tukanabasobanurira, tubaganisha nyine kuri mu kanya, tubereka uburyo bagombye guhanira uburenganzira bwabo. Kugira ngo tubigereho rero, ngo nyine umurongo wacu nyine uturanga, kugira ngo tubigereho neza, twaje gusanga iradiyo tugomba nyine kuyiga neza, twicaye hasi turayitekereza, tureba imirongo twamenyere kuyiha, tureba ibiganiro twayatumiza aho ari byo, ariko no turayaba n'uburyo bizajya bitambuka, abazabikora ni bande. Kuko ikintu kiraho, hari ikintu gikomeye cyane batajya bamenya, ni uko twaje kubona tumaze kuyishinga radiyo, ko burya radiyo ni ikintu gikomeye cyane. Radiyo ni ikintu rwose kimeze nk'umushinga na entreprise ikomeye cyane, kugira ngo ushobore kuyicunga neza, ishobore kugera ku nshingano zayo. Ni ikintu uko tugenda twigira imbere, uko tugenda dukomera, niko tugenda tubona ko kuko ari ibintu biremereye kandi bikomeye kandi bifite impact, bifite ikintu bigeraho nyine ku Banyarwanda gikomeye cyane. Kugira ngo tubigereho neza, twabanje gutegura ibiganiro bigomba kunyura kuri iyo radiyo. Ni ibihe ibiganiro byo kunyura kuri iyo radiyo? Twaje gucamo ibice icumi, ibice icumi. Igice cya mbere twavuga tuzaba tubagezaho ibiganiro bijijura rubanda, rwose ibiganiro bijijura rubanda, ni ukuvuga kubasobanurira ikintu cyitwa uburenganzira bw'ikiremwamuntu ni iki, demokarasi ni iki, ubutabera ni iki, ibintu byose bakabyumva neza uko byagombye kuba byumvikana, bikumvikana, twasobanura neza, atari nk'uko ubutegetsi buriho mu gihugu mu Rwanda bubasobanurira, ahubwo
tukabasobanurira nyine tubinyujije mu kuri tukavuze mu kanya kwa kuri kudasereza kwa kuri kutabugame ingingo ya kabiri umutwa wa kabiri ibiganiro tumadukanya kubagezaho kandi twatangiye kubagezaho ni ibiganiro bigiye nyine bihuye n'inzego z'ubuzima bwa buri munyarwanda kuvuga ikiganiro cy'ubucamanza ikiganiro cy'uburezi ikiganiro cy'ubukungu ikiganiro cy'imizi y'abaturage ikiganiro cy'abandi abategarugori ibyo byose ni ibiganiro tugenda tugeza ku banyarwanda nyine kugira ngo nyine tubasobanurire ubuzima bwabo uko bwagombye kugenda icya gatatu ni igice gikomeye cyane nacyo duhoze duha agaciro gakomeye cyo guhura urubuga amashyirahamwe atandukanye amashyirahamwe agize CCR iriya nama mpuzabikorwa nyine igizwe n'amashyirahamwe menshi amashyirahamwe menshi cyane nyine yaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu noneho kubera ko iradiyo nyine ari ya CCR birumvikana nyine kuko aya mashyirahamwe agomba kugiramo uruhare rukomeye cyane kugira ngo nyine ishyirahamwe ryigaragaze nyine rikoresha iradiyo kugira ngo nyine rimenyekanishe ibikorwa byaryo kugira ngo kandi nasobanurire kandi ngo rinakora akazi karyo noneho rikora akazi karyo binyuze muri radiyo urumuri ibyo nabyo rwose ni ingikomeye cyane ya gatatu nyine kwa nyine ibiganiro bijyanye no kugira ngo nyine abagize CCR bajye banyuramo banyuzamo ibiganiro byabo bimenyekanisha abari bo bavuga imigabo n'imigambi yabo kandi noneho banamenyekanisha ibikorwa byabo kandi noneho banashishikariza abanyarwanda kwitabira ibikorwa byabo nyine kubirumvikana kuko nta kuntu iyo radiyo yaba ya CCR kugira ngo noneho CCR iburemo umwanya ndetse kubera ko nyine ari rwose igomba kujya mu mwanya ukomeye cyane kandi kuko bikabyumvikanye radiyo sosiyete sivile buri munsi twateganyije ko kandi byari byatangiye iminsi ya mbere ko buri munsi hagomba kubaho ikiganiro kimwe cyari mu mashyirahamwe agize CCR rero twagerageje kubikora uko dushoboye na n'ubu ngubu turabigerageza ariko turaza kugeraho mu kanya mbabwira nyine mwenda mu bibazo umuntu agenda ahora nabyo ikindi kintu urundi ruhare rw'ibiganiro ikindi gipande cy'ibiganiro ni igipande cy'ibiganiro birebana n'ibyo bita gukora ibiganiro mpaka ni ko gufata abantu bafite ibitekerezo bihabanye noneho bakajya impaka kugira ngo umuturage nyine urimo kubyumva ba bandi rubanda babyumve bashobore kwisobanukira bagira ikintu bikuriramo ikindi gipande cy'ibiganiro dukanya gukora ni ikintu kirangira gusesengura ibiganiro byo gusesengura ingingo runaka ni ukuvuga niba nka leta y'u Rwanda ivuze iti tugiye gushyiraho porogaramu ya Ndi Umunyarwanda tukabasobanurira tukabacengerera tukabasesengurira tukababwira ibintu babyihishe inyuma ya Ndi Umunyarwanda bo batabona kubera ko iyo baramutse bumvishe ibinyamakuru bya leta nyine bigamije nyine gucengeza amatwara ya leta hari ibintu bafite nyine kubakoreramo propagande ku buryo abaturage bazisanga basa nk'aho batwaye ubuhumyi twe rero nyine radiyo urumuri nitwa radiyo urumuri iza nyine igira ngo iti ibamurikire noneho ibereke mu by'ukuri ikiba kije inyuma ya buri porogaramu bavuze bati ikintu cyitwa inkiko za gacaca twakoze ibiganiro bitandukanye rwose gacaca kuko nibyo rwose mu kinyarwanda tuzi ko umunyarwanda wese bamubwiye ikintu cyitwa gacaca yumva icyo ari cyo ariko iyo leta ifashe gacaca buri munyarwanda yumva akamaro kayo ayizi ikayihindurira inshingano zayo ikayikoresha mu bundi buryo radiyo urumuri ibereye aho ngaho kugira ngo nyine izasobanurire ibereke koko gacaca noneho itarimo ikora ibyo yagombye gukora ikintu cyitwa ukuri ni iki mu y'abanyarwanda ikintu cyitwa ubwiyunge mu kinyarwanda bimeze mu Rwanda bimeze kubasesengurira ingingo zitandukanye zireba n'ubuzima bwabo bwa buri munsi kugira ngo babone ibyo leta y'u Rwanda cyangwa se ahubwo n'ababa bavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda nabo ibyo bashobora kuba basabwa babishya nabo ubwo twebwe tubereho kugira ngo tubamurikire tubereke ko nyine kugira ngo nyine batabapfunyikira amazi hari ibindi bwanditse dukora twatangiye no gukora rwose ibiganiro byitwa gusobanuza abantu b'impuguke barako uko turi kuri radiyo urumuri mu kamera babwira abantu bayikugeza bayiriho ukuntu bangana ariko twese ntabwo tuzi byose tutabaza rero impuguke zitandukanye kugira ngo dusesengurire ingingo runaka mwize abantu mwakurikiye radiyo urumuri mwagiye mubyumva twize kwerekana n'umuntu wa Shagale Onana adusobanura ibyerekeranye n'ibintu byitwa indege Habyarimana uko byagenze tugafata nk'umuntu wa Philip Preston tukamubaza n'izindi mpuguke zinyuranye twitabaza nyine kugira ngo nyine dusobanurire ibyo twe tutazi gusobanura kubera ko natwe ntabwo tuzi byose
radio rumwe rero nyine kwa kandi radio tukubona ko ari radio ifite ibyo nabita vocation kuvuga ari radio izajya ikora ku bintu byose nayo tabari byose ariko izakora ku bintu byinshi bishoboka ntige mu ruhande rwo gusaba ije muri propaganda ije no izakora ku buzima bwose bushoboka nabo izakora ku ngingo nyinshi zishoboka zibana n'ubuzima bw'abantu nyine bamwe dushyiramo n'ibigaro byo kwidagadura tugashyiramo urugo rw'imikino tugashyiramo muziki tugashyiramo indirimbo zasabwe tugashyiramo indirimbo duhariranye mukaya tugamo twumva abantu banyine badukurikiye nabo bagashobora kwisaba indirimbo zabo cyangwa se bakatwita ibitekerezo byabo gutumikira abantu gushyiraho ibibazo gucyaha ibiganiro bigera n'imikino gutubyina gukina n'udukino byose ni ibyo byerekeye ibiganiro bizaba birebana n'ibyo kwidagadura ari kindi ari kindi gipande cy'ibiganiro twakoze twatangiye gukora dukora n'ubundi ikiganiro igipande cy'ibiganiro cyitwa gusomera abantu ibitabo n'izindi nyandiko z'izindi zose zirebana n'ubuyobozi bw'abanyarwanda n'ukuvuga mu Rwanda rwose cyane cyane kuva muri 90 kugeza ubu hamaze gusohoka ibitabo byinshi cyane bireba u Rwanda byandikwa kenshi mu ndimi z'amahanga ndetse no mu Kinyarwanda biro byanditswe mu Kinyarwanda ariko nabibwiye mu kanya nkimutangira babwira ko abanyarwanda turiyo abantu bita abafite tradition orale ni ukuvuga ko batwa bumva ubutumwa bwabo binyuze gusa ku kubwirwa kubyo umuntu aba bumva niyo mpamvu radiyo nyine ifite akamaro gakomeye cyane kugira ngo ibwire abantu bumve ibintu biba byanditswe kuko ibintu byandikwa ku Rwanda n'ibintu rwose birimo ukuri bishobora gusesengurwa neza ukaba niyo byabibogamye nabyo ukagisesengura nyine ukagisoma ukabwira uti kino gitabo cyanditswe na kanaka ndabona kibogamye anga kandi kirimo kirabeshya kuri uku ingingo iyi n'iyi ibyo nabyo biri mu nshingano za radio rumuri ifite ari kindi kintu dufite nyine cyo kubasomera ibinyamakuru muzi ko ibintu byitwa ibinyamakuru cyangwa se ibitangazamakuru binyuranye tukabisomera tukabibumvira twanga tukafasha kubisesengura kugira ngo nyine buri gihe byazabana babwe nkitangira cyitwa ukuri kutabogamye ukuri kudasezerezanya tugere tukwegera kugira ngo ibyo binyamakuru byandikwa niba tuvuga ku kintu cyane cy'amakuru kiri ku ruhande rwa leta kirimo kiravuga ibi ngibi koko dore byabaye wenda gufata nk'urugero rwose wenda tuvuga ati hari igikorwa cy'iterambere gikomeye cyane cyitwa ikibuga cy'indege kigiye kubaka mu Bugesera mu gihe cy'amakuru cya leta nyine kibogamye kuri leta kirimo gisingiza ibyiza by'icyo kibuga cy'indege gusa twebwe dufasha umuturage kugira ngo asobanukirwe arebe koko niba koko muri kano kanya ikintu cyihutirwa kurusha ibindi mu Rwanda ari ikibuga cy'indege kuburyo hagenda amafaranga na kuriya kugira ngo nyine bagire urumva ko turafashe nyine kugira ngo tukabasomera ibyagiye mu nyamakuru byasize inyamakuru by'u Rwanda cyangwa no hanze ariko tukanabasesengurira kugira ngo tubereke ko ibintu baba no kubabwira hashobora kuba harimo ukuri kw'igice cyangwa se harimo kuba harimo n'ibinyoma cyangwa se bitakaba n'ukuri nabyo rwose nabwiye ko iki kintu cyitwa ukuri ni ikintu gikomeye cyane kuri radio urumuri kandi nabwiye ko nyine ingingo ikomeye cyane ahubwo nabwiye ko nahereyeho ingingo ya cumi nyine ibiganiro byacu bigenda nyine bizagenda byibandaho cyane ariko byibandaho kandi murabizi mwese ni ikintu cyitwa amakuru ko nabwiye ko dufite ibintu bibiri informer et éduquer nkuba nyine kubwira abantu amakuru no twarangiza tukanabasobanurira nyine ibintu ibi n'ibi kugira ngo nyine bamenye ibyo kuba ibirimo nyine kubagwaho kubituraho cyangwa arimo kubabaho ikintu kitwaraho ikintu kitwaraho informer ni ikintu dukomeraho cyane kandi mwarabyumvishije ko ubu rwose uyu munsi turi ku munsi wa 366 tumaze kubagezaho amakuru inshuro 366 nukuvuga ko iyi minsi yose twarangije nta munsi n'umwe twasibye amakuru imana rwose yadufashije cyane ni ikintu gikomeye cyane turangije iminsi 366 numva umunsi umwe twashoboye gusiba n'umwe gusa numva ko twagezeho inshuro ibiganiro inshuro 365 numva rwose ko twakoze uko dushoboye kose kugira ngo rwose buri munsi mujye mubona ibiganiro bishya ibiganiro bibamurikira ibintu rero ni ibintu rwose bitoroshye rwose twakwishimira kugira ngo tubigereho byagenze gute rero nyine naho niyo ngiye kujya ku ngingo ya kabiri rero iherekeranye twitwa amakipe kuko kugira ngo tugire nyine dushobore gukora tudahagaze twasanze umuntu umwe aramutse abifashe cyangwa bane bitashoboka batabyikuramo cyane cyane ko abantu bose bakora kuri radio urumuri twese dufite akandi kazi kadutunze mu buzima bwa buri munsi bya bindi umuntu muzi yisenga ibikarito iyi nyine nyir'igihugu cy'u Rwanda twabyise ngo guterura ibikarito twese turi ikarito niyo twese aho turi duterura ibikarito bituma nyine tubaho ariko nyine hejuru y'ibyo bikarito turabaga tuti tugafata igihe tugenera abanyarwanda muri rusange iyo nyine dushyira nyine kuri radio urumuri
niho twatangiye twatangiye turi bane mu byukuri kuri radio twatangiye turi bane twagitegezo twatwicaye hatu bagitekerezaho neza turakiga umushinga turawiga turangira turi bane bari mu Bwana Rusi Mpunga uri hano nyine ubukanya uri muyoboye ibiganiro muri studio ya mbere na studio ya mbere hakurikira nanjye nyine ubwanjye muri studio ya kabiri na Bwana Senga Emmanuel muri studio ya gatatu hakurikira hakayongeraho na Bwana Jean Claude Murindahabi nawe uri mu Faransa nawe uri muri studio ya kane nyine turi bane tutangira ariko twe twiyarahajwe nyine tukavuga amakuru tukakora ibiganiro rwose tukabikora ariko ikipe yacu yatwagiye nyine tuyagura kandi biracyakomeza kugira ngo tuzagere ahantu noneho dukora amakipe atandukanye rwose hari ikipe y'amakuru gusa igikora amakuru yonyine gusa iyo kipe tumaze kugira n'abanya rwose tumaze kushakira abanyamakuru benshi ubwo rwo harimo Jean Claude Murindahabi aya nawe yobora nyine ikipe y'abanyamakuru akamwo Felix Avienza bamwita umuca mukanya yagize amakuru uyu munsi makuru meza rwose ndamushimiye akaba umuntu abantu bakunze cyane yitwa Rubens Mukunzi abantu rwose bakunze cyane amakuru ye kuntu yakora rwose akabamo Emmanuel Sengara dukorera amakuru nanjye ubwange CSS abaye nanjye mbakorera amakuru yo ndabonye akanya unyire mugabe unyire rwo kwagura ikipe yacu tumaze no kubona abandi abanyamakuru babiri bashya batugeza amakuru rwose nawo meza koze ku byo bwa gihanga umuntu witwaga kuba na Kajyandekwe n'abantu nyine n'abantu rwose bashya tumaze kumuka mu ikipe yacu y'abanyamakuru akazaho rero n'undi munyarwanda n'utwa turimo turashaka no kuko nyine turimo tunyine twebwe dushaka ikintu cyitwa la parité homme femme kuvuga nyine kuringaniza ibitsina kuri radio yacu ko ntabwo kwerwa n'abagabo gusa dufite n'umunyamakuru kazi rwose nawe umaze kumenyera rwose umaze kumenyera kuri radio urumuri umunyamakuru kazi witwa Ansira Gasasira ndetse rwose nanabahesha ko dufite n'undi munyamakuru kazi nawe wundi rwose nawe uzatangira gukora amakuru mu minsi iri imbere nawe tuzamubagezaho natanyaranye gukoranya n'akazi nyine ko kuvuga amakuru kuri radio urumuri uretse ko we azadufasha mu byerekeye kuri ibindi biganiro ibyo nabyo ni ikindi kibazo turaza kubigarukaho mu kanya numva ko twakoze ikintu cyitwa gukora mu makipe gushyiraho ikipe y'amakuru cyangwa ikipe y'abakora ibiganiro namuntu akita ari chroniqueur kuvuga cyane cyane harimo Emmanuel Senga nanjye Seretse Nsebahire na Aloysius Mpunga no cyane cyane bakuri kunze gukora ibiganiro niwo mukunze kumva abafunguye studio ari bafashe ibiganiro niwo bakunze kugabana iminsi y'icyumweru kugira ngo nyine bageze ibiganiro bya buri munsi noneho tunashyiraho noneho tudite n'ikipe yo technique kuko uruhande rwa technique mwa numva mukanya bwana Aloysius Mpunga rwose nyine rwana byo rwose ko koshoye kose bigeraho kino kintu kitwa technique ni ikintu nyine kigezweho ariko bisaba nyine kuba nyine bizwi ukaba bimetriza rwose wumva no kuvuga ubifashe mu ntoki zawe wumva ubuze ibyo ukora ukaba uzi ko ugiye guhamagara umuntu Kenya ugiye guhamagara umuntu muri Australia ugiye guhamagara umuntu mu Faransa se muri Amerika aho hawe bari hose ku isi kuba uzi ko uri bushobore kubinyuza muri studio akanyuramo en direct icyo ni ikintu gusa technique kureba ibyerekeye ba logicieli nufa nyine ikoranabuhanga ryose ryo haba ntabwo binjira muri technique yabyo no muri detail zabyo ni ibintu Aloysius Mpunga akunze kumenyera cyane natwe tugenda twunganira buhoro uko tugenda tubishoboye dushyiraho ikipe abanyamakuru ikipe y'abakora ibiganiro n'ikipe ya technique yerekeranye n'ikoranabuhanga ubwo nyine dushyiraho n'abandi baza kutwunganira rero abatumirwa batandukanye aribyo mwumuje mukanya wa muntu udukurikira nawe adushimira ko rwo tugerageza kandi tunashimira gusa abatumirwa batandukanye abantu b'inzobere mu nzego zinyuranye batugezaho nyine badusobanurira inzego nyine ibiganiro tuzanyine kubageraho kubagezaho cyangwa turimo tubasobanurira ingingo runaka urumva kugira ngo rero nyine dushobore gutuma ibiganiro byacu tuzi ko turimo tubwira abanyarwanda ikintu cya mbere iradio ibereyeho abanyarwanda ikintu cya mbere ni ukuvuga ko ikintu cya mbere twahereyeho ni ukubwira abanyarwanda mu rurimi bumva mu kinyarwanda uretse abanyarwanda kandi hari n'abandi bantu batari abanyarwanda batuye hafi y'u Rwanda cyangwa se nk'abaturanyi bacu b'abarundi iyo tuvuze mu kinyarwanda nabo barabyumva nta kibazo ariko twaje gusanga radio umuntu bakora ikintu gifite ambisiyo nini cyane ababwiye mu kanya kugira ngo nyine nyine twavuga ngo tugikure abanyarwanda bonyine gusa kuko niba tugiye ngo duharanire ko ukuri kumenyekana muri kariya karere k'ibiyaga bigari hose birasaba ko tubwira abantu bo muri kariya karere nyine mu ndimi bumva ni urwo rwego twashyizeho nyine na porogaramu y'igiswahili ubwo turimo turashyiraho porogaramu y'igiswahili ubu muri kano kanya yatangiye ikora amakuru mu giswahili ariko dufite n'ibiganiro byagiye bikorwa mu giswahili ibiganiro rwose bitari amakuru bisanzwe kubera iki kubera ko dufite nyine ubufatanye n'andi maradiyo ndabigezaho mu kanya nabyo
tugiraho niyo programu z'igiswahili zagezeho amakuru n'ibindi biganiro bitandukanye, tugiraho programu z'igifaransa kugira ngo tubwire nyine ababene madaba nyine abazungu nyine bavuga igifaransa, ndetse mu minsi yavuba ngaha twatangira rwose na programu y'icyongereza kugira ngo utangire tubwire n'abanda gose n'abo banyamerika babungereza n'abandi banyabanya bavuga icyongereza kugira ngo bumve ibiberacu mu Rwanda, nabo ikintu kitwa ukuri kutabogamye, ukuri kudasesezanya, nabo gutangire kubagereho. Umva ko tufite umugambi nyine dufite n'imeza tuvuga muri kano kanya, ariko turashaka no kugeza urimi rw'icyongereza kugira ngo byose tubigereho. Byose rero ni umva ko ari ibintu biremereye gute, biremereye rwose kubera ko hano abantu barabona bafite kwa ngo abantu bari mu Burayi ukagira ngo wenda afite uburyo burenze buhambaye, ariko twifite ikintu kimwe kituranga, ikintu kimwe dukomeyeho, ni ikintu kitwa kwitanga, ni ikintu kitwa kumva uzi ibyo wiyemeje, umva ibyo wiyemeje rwose. Kandi ngo ubona nabura nko byerekeranye n'ikintu navuze ku nyingo yerekeranye n'iyo tukanya gukora mu minsi iri imbere, twashaka kwagura kurushaho amaboko yacu, ubuze tubaze kubigeraho. Ubu twatangiye gukorana n'amaradiyo akomeye ku isi, amaradiyo aturusha inararibonye, amaradiyo aturusha uburyo kuko turusha aturusha kandi n'amaradiyo ya leta, n'amaradiyo afite kandi za leta zikomeye hano ku isi, n'abagura urugero ka BBC, radio BBC muziko ni radio izwi ku isi yose imaze imyaka myinshi cyane kandi ikomeye. Ariko iyo tuganira n'abanyamakuru baho bayo ntabwo rwose batubwiye bati rwose kuri ukuntu mutangiye rwose ibyo murimo gukora ni byiza, kandi turabona rwose murimo kubikora neza, ukumva bidushima kugira ngo tugende neza kurushaho. Ayo maradiyo nyine akomeye turimo twamaze gusinyanya kugirana amasezerano, mujya mwumva ko makuru yacu dukoresha amaudio yabo bakoze ngo dufate kugira amaradiyo yacu, amaudio yacu tuyashyire ku maradiyo yacu, nuko tuba twamaze kugira amasezerano hagati yacu, hagati ya BBC, hagati ya Ijwi rya Amerika, tukagira nyine amasezerano avuga ati amaudio yacu mufite kuyakoresha kuri uburyo ubu n'ubu, dufite n'ubundi buryo bundi dufatanyamo ubundi kugira ngo tubagezeho ibiganiro binoze, kubera ko nyine baturusha inararibonye badusobanurira uko ibintu bigenda, kugira ngo kandi badufashe mu byerekeye nyine gukora ibiganiro binoze kandi bya kinyamwuga. Dufite nk'iradiyo ikomeye cyane muri Afurika, iradiyo yitwa Channel Africa, cyane cyane dukorana mu rwego rw'Igiswahili. Dufite rwose amasezerano yihariye yuko umunyamakuru wayo adufasha rwose no gutegura ibiganiro byacu n'abazaza azadufasha mu byerekeye gutegura ibiganiro byacu mu rurimi rw'Igiswahili. Numva ko tujyana yo tugimbira, turashaka nyine kwagura amaboko kugira ngo twisunge abo baturusha inararibonye, abo batuboneye izuba, kugira ngo tujye dukora ibiganiro birusheho kunoga kandi ibiganiro bikoze kinyamwuga. Mvuze kinyamwuga reka nanababwire ko rwose ubu dufite ikintu cyitwa amahugurwa, kugira ngo abanyamakuru bacu, abanyamakuru abenshi muri twebwe ntabwo tuzitangaza amakuru, impamvu bene nk'amakuru dukora rimwe na rimwe wumva wenda nta gukora amakuru w'abanyamwuga, ariko impamvu natwe tuvuga tuti tugomba gushyira ikintu twitwa amahugurwa. Rero nk'ubwo se ubundi kuva ku tariki ya mbere kujya ku tariki ya gatatu z'ukwezi kwa munani tuzakora amahugurwa, tugura abanyamakuru mu byerekeranye n'uburyo batari inkuru, uburyo babaza ibibazo, uburyo bakora inkuru, uburyo bakora ibiganiro kuri radiyo, noneho kugira ngo nubwo tutize itangazamakuru mu ishuri ngo tubyige mu universite tube tubiminujemo, ariko nabuze tugire nyine baduhugure abantu bwe batize itangazamakuru, natwe tube dukore itangazamakuru rya kinyamwuga. Iyo ni ambisiyo yacu kugira ngo tujye ahantu dukore ibiganiro munange va mu gifaransa ngo digne de confiance, ibiganiro byo kwizerwa, ibiganiro wumva koko bikoze ku buryo bwa kinyamwuga bitabogamye kandi bidasezerezanya. Ubwo rero nyine mu migambi dufite rwose, dufite migambi miremire ashobora kubabwira na bimwe ntabwira nangaha, ariko dufite umugambi wo kugira ngo kubera ko muri kano kanya turavugira kuri internet gusa, turashaka kugira ngo utunganye amasite yacu ya internet, atunganye neza rwose, aho amasite akomeye, site ikomeye, site igaragara cyane, iboneka neza, umuntu wese ushobora kwigeraho ayibone ku buryo bworoshye. Ibiganiro twakoze iminsi yashize byose bijya kuri iyo site biboneka ku buryo bugaragara kandi bwihuse kandi butavunanye. Gutunganya uburyo dukoresha mu kugeza abantu ku biganiro, kuva gukoresha uburyo nyine bugezweho bwa Facebook, bwa YouTube, bwa Twitter, bwa Instagram, byose nyine tukabyinjiramo rwose, iby'ikoranabuhanga tukabimitiriza,
ariko dufite n'undi mugambi rwose nababwira biteganya Imana idufashije wo kuzagira ahantu dukorana na radio adufasha kugeza ibiganiro byacu mu Rwanda ibyo ngiye wenda nka n'undi mushinga nta ugira hangaha nagira ngo bose muri makeya ngo ubyibiganiro nyine tuboteganyiriza ngo gahunda yacu ngiyo byerekiranye na kwirwa mvuga byerekiye ibibazo byo birumvikana n'ibibazo bikomeye cyane cyangwa cy'ambere dufite cyane n'ikibazo cyo kubona igihe igihe rwose ni kimwe mu mwanzi wacu ukomeye cyane kubona igihe kubera ko nabwiye ko abenshi mu twe turakora ikintu kitwa wenda remoye kuvuga by'amafaranga byo n'iki byose nabyo birakenerwa cyane birumvikana ko nabyo turakeneye birakenerwa ariko kugeza twari dushobora kwirwana ngo dushoboye kose ariko ikintu gikomeye cyane dufite ubu ngubu kugira ngo dushobore kugira ngo tubone igihe gihagije cyo kugira ngo tubategure ibiganiro byiza binyura binyuze kandi binoze kandi bihuje n'ibyo twifuza numva rero rwose muri makeya ntayemeranye cyane naba ngarukije angari ijambo ryawe ryerekeranye n'isabukuru yacu kuko nkongera nsoza nifuriza abumva radiyo urumuri rwose umunsi mukuru mwiza isabukuru nziza umwaka umwe ni mugufi ariko ni na muremure ugereranyije n'ahantu twaturutse n'ahantu tugeze.